Mu matariki atazibagirana muri Diyoseze Gatolika ya Kibungo harimo ayo kuva ku itariki 21 Kamena kugera kuri 25 Kamena uko umwaka utashye. Muri aya matariki nibwo ku nshuro ya mbere muri Diyoseze hakiriwe ibyasigaye by'umuntu wabaye umutagatifu. Uyu yari nde? Ni Tereza w'umwana Yezu. Kuva Rwamagana ukagana muri gereza ya Ntsinda ugakomeza izaza ukamanukira Kansana ukazamuka ugana mu mujyi wa Kibungo werekeza ku cyicaro cya Diyoseze Gatolika ya Kibungo ukahava unyarukira muri gereza ya Kibungo igice gifungiyemo abagore ugakomereza irukira ukavirukira uganiremera mu rugo rw'abihaye Imana b'abatrapistine maze ugasozereza ikabarondo aho hose hakozwe yogeza butumwa ry'amateka ryitabiriwe n'imbaga itabarika y'abakristu mu byiciro byabo bitandukanye impume aba yariye. Ahagana isaa ine zo kwa 21 Kamena 2018 Tereza w'umwana Yezu mu byasigaye bye bitagatifu yari asesekaye muri paruwasi ya Rwamagana. Icyo gihe yakiranwe icyubahiro arataramirwa anaturwa ibyifuzo na benshi mu bari bahateraniye. Aba ni bamwe muri bubwo bagaragazaga akari kabari ku mutima. Twowe Imana Yevina, uyu munsi watubereye umunsi w'ibitangaza, dusigiye urukundo kundi Imana na bagenzi bacu, kwicisha bugufi, kumenya mbega kwakira Imana mu buzima bwacu, cyane cyane twakira abakene baciye bugufi, nta kwikuza mu bikorwa by'urukundo dukora, kandi nta n'ibyo dusuzugura. Bidusigiye urugero rwiza rwo kwicisha bugufi, urukundo, ukunda buri wese tutarobanuye, kandi no guhora tuzirikana bagenzi bacu tukanabasabira. Ni iki cyagutangaje mu buzima bwa Mutagatifu Tereza wabwiwe? Icyo nabwiwe ni uburyo yaharaniraga koroshya ikibazo icyo ari cyo cyose, ntabone umuntu nk'uwo wakosheje mu birenze, ahubwo akareba mbere yo gukosa icyiza yaba yarakoze mbere yaho ngaho. Umuryango yabagamo icyo byaduhaye icyitegererezo ni uko ababyeyi aribo bagomba gutoza abana imico myiza n'ingeso nziza. Yewe ndi n'umukristo w'Ikayonza, nitwa Suzana Mukamurera. Ariko nkaba nkunda Tereza w'umwana Yezu mu buzima bwanjye, numva mwishimiye kuba ibyo mubwira byose kenshi na kenshi mubonaho ibisubizo. Nkumva ko mukunda kurushaho, nkumva ko mukunda kuko angereza ibyifuzo byanjye kuri Yezu Kristo uyakundanye nawe. Nkajya mvuga ngo Tereza w'umwana Yezu nsoromera karaba karoza mu isitani bwo mu ijuru unyereze urwibutso rw'urukundo, nsabire Nyagasani Imana ko mbicyo nifuza, kandi byansabiye mbibona vuba cyane, akanzamuriye ibyifuzo nkabibona. Nkavuga ngo nzamutangira ubuhamya yambereye igisubizo mu byifuzo rwose, kuba n'ibyo mubwiye byose mbitambibonaho igisubizo. Nitwa Joseph Ruvuga, hano ni paruwasi ya Rwamagana. Ubu rero uyu munsi twagize ibyishimo bikomeye cyane, kuko uyu mutagatifu nubwo abenshi bataramumenya neza ariko yakoze ibintu bikomeye cyane mu buzima bwe, nubwo bwabaye bugufi ariko twumva bwarabaye ubuzima bwa gitagatifu. Dukurikije ibyo bamutwigisha hano mu kiliziya, n'ibyo twa dusanzwe tumuziho, kuba yaranyuze Imana mu mibereho ye, ni ibintu bikomeye cyane. Rero inzira yanyuzemo ni inzira y'ubutagatifu koko. Ibyo rero uyu mutagatifu hari ibindi nanjye nkeka ko yamfashije mu bihe byo hambere ariko bikomeye cyane. Hari ibyo yagiye amfasha mu nzira twanyuzemo turi mu bukimbizi twiruka tujya iriya hirya, hari ibyo yamfashijemo cyane bitewe n'ifoto ye, ishusho ye. Nasanze ahantu bari bapiye ibintu birimo gushya ariko nza kuyibonamo, nyibika mu mwenda umwe nari mfite, nyigumana imyaka 2 n'igice muri Kongo yo twabaga, ariko isengesho ryose navugaga no kuba narashoboye kugaruka asanga abiwanjye bakiriho ari amahoro, isengesho ryanjye nari mugenzaho kenshi cyane. Nubwo bwose bitatworoheye kugira amajwi, amashusho cyangwa se amafoto dufatira muri gereza ya Ntsinda na Kibungo kubw'amabwiriza akomeye yatanzwe n'inzego z'umutekano, ibyo twiboneye n'amaso yacu bitwemerera guhamya umunezero w'ikirenga Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu yasigiye abagororwa muri izi gereza. Bikaba binashoboka ko hari benshi yanashohoreje amasengesho, kuko nyuma y'igihe gito basuye
Bamwe mu bagore n'abakobwa bari bafungiye muri gereza ya Kibungo bagezweho n'imbabazi zatanzwe na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda icyo gihe. Mu masaha satiri saa moya z'ijoro zo kwa 21 Kamena 2018 nibwo Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu yari ageze muri paruwasi ya Zaza avuye muri gereza ya Nsinda. Urumuri rwa bujizi isaga ijana rwagaragaye rugerageza gutanga umucyo mu muhanda uyu mutagatifu yagombaga gucamo agana kuri iyi paruwasi. Impundu n'ibyishimo byinshi mu bakristu benshi bizaza ijoro ryose bataramanye na Tereza w'umwana Yezu biri mu byaranze ibihe byiza yagiriye muri iyi paruwasi. Abizaza banyuzwe n'inyigisho bahawe kugeza n'ubwo bateruye bakabyumvikanisha mu ndirimbo bagira bati: Abatabizi babimenye nidusenga amashusho ahubwo n'urwibutso Yesu yadusigiye. Ntibagarukiye aho gusa kuko banagaragarije abo mu yandi matorero ibyishimo mu ndirimbo zayo aho bumvikanye bagira bati: Padiri Ndatimana Jean Claude umwe mu bihaye Imana bagejeje ibyasigaye bya mutagatifu Tereza w'umwana Yezu izaza yabasigiye iyi mpanuro. Bavandimwe, twitoze kuba indabo z'amaroza. Tereza w'umwana Yezu atubwira ko noneho twese dushobora kuzamuka tukagera ku butagatifu tumuture ibyacu byose, tumuture intege nkeya zacu, ibyaha byacu, ubukene bwacu n'uburwayi bwacu mu muryango, ubwumvikane buke hagati y'abashakanye, urubyiruko rwacu rwishyingira, niba hari abakristo bakiri aha ngaha aho kwiringira Imana bashobora kuba biringira ibintu bidashobotse by'impigi, ugasanga umuntu yambariye ku mpigi ngo batazamuroga, ngo abana banjye bose reka mbacize ndasago kugira ngo batazabaroga, kandi ufite Imana urimo kuyo. Ikintu cyose waba wambariye, ikintu cyose waba warahawe nk'imiki, aho kwambara ishapure ya Bikira Mariya, aho kwambara umudari, ugasanga wambariye ku kintu, cyangwa ukambara ibyo ngibyo ukaba ugikenyereyeho ahantu abantu batareba, umuntu ugifite aho ngaho. Mu kanya turaza gutwika aya masengesho, icyo kintu nacyuze kukizana tugitwike, tugitwikane n'ibindi niba ugifite. Niba umuntu abifite ubyambariyeho mwibanguze kubinzanira, ngenda amenye ko mbigenza. Uze kuza kundeba nyuma ya misa cyangwa nyuma y'inyigisho umbwira uti: dore cya kintu mfashe icyemezo cyo kwitandukanya nacyo, kuko Kristo umenye ko ari we nsinzi yanjye, kandi nta wandoga, nta wagira icyo ntwara, mfite Kristo kandi mfite Imana, takira iki kintu uze kukintwekera. Cyangwa nawe ufate icyemezo ugitwike, kubera ko uri umukiza ute mu izina rya Yesu ndagutwitse, ntuzanagaruke mu nzu yanjye. Hari ibintu mumanika hejuru mu nzu ngo bizabakingiringa imyuka, ibintu byose ngo bazabateza, menya biba muri kano gace k'intanga. Nuko ambuka hirya Tanzania ukabura bizanye, wambukiye za Muyingo ugahita ugeza binanga. Bavandimwe, Imana niyo murengezi wawe, Imana niyo igukingira, ntabwo ari ibintu bigukingira. Biriya bintu byose mwambariraho, ibintu byose muzana mu buzima bwanyu, ni amashitani mukuru iwanyu, kandi bizabarushya kuyavanamo. Tereza w'umwana Yezu arashaka kudutoza noneho kugira inyota y'ubutagatifu, kurushaho kurangamira Imana, kurushaho kuba abantu bashya, twivuguruye mu rukundo, agakorwa kose dukora tukakagira iroza, tukitoza gusenga mu muryango. Kuki paruwasi ya Zaza iri mu zatoranyijwe kwakira ibyasigaye bya mutagatifu Tereza w'umwana Yezu muri diyosezi ya Kibungo? Igisubizo kuri iki kibazo cyumvikanye muri aka gace kagufi k'ikiganiro twagiranye na Padiri Uwamahoro Diodone. Nge abakarmelita bavuye mu gihugu cy'Ububiligi babanje kunyura muri Congo, nyuma baza mu Rwanda, maze bashinga ibirindiro muri misiyoni ya Zaza. Yari yarashinzwe ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 umwaka w'1990. Abakarmelita bageze i Zaza kwa 28 Ukuboza umwaka w'1952, maze Karumeli hashinga ibirindiro
yitirirwa umutima muziranenge wa Bikira Mariya. Karumeli izaza yatinze gushinga imizi muri kiliziya isanze. Mu mwaka wa mbere bahageze hari abakobwa babiri basabye kwinjira mu muryango w'abakarumelita. Mu mwaka wa 1955 haza abandi batanu ari nabo bakomeje kuba imfura z'abakomotse muri Karumeli y'i Rwanda, kuko itsinda ryabanjirije ritashoboye gukomeza. Muri abo bakoze amasezerano bwa mbere muri Karumeli harimo n'umukobwa wavukaga izaza n'ubu akaba akiriho. Babiri mu bayizaza bayinjiye muri Karumeli bwa mbere baracyariho, witwa Mama Anyensi na Mama Christine. Karumeli yakomeje kugenda yera imbuto nyinshi zitandukanye, ndetse aba Kristo bizaza bashobora kugenda bamenya ubwozi no kwegurira Imana, ndetse na Mutagatifu Tereza bera imbuto z'urukundo zitandukanye. Diyoseze Gatolika ya Kibungo ishinzwe mu mwaka w'1968, abakarumelita bahisemo amazu babagamo kuyaha seminari ntoya yazaza yari ishinzwe, maze bahitamo kujya kwibera mu tuzu tw'ibyatsi, utuzu duciye bugufi. Amazu bayegurira seminari ntoya yazaza yari imaze gushingwa na Musenyeri Joseph Sibomana watangije diyoseze ya Kibungo. Abakarumelita bakomeje kuhaba, ndetse imwe mu bimenyetso by'amateka yabo biracyahari. Kamwe mu tuzu biberagamo karacyahari aho seminari yazaza ikorera ubu ngubu. Nyuma baje kuva izaza, ababikira bari izaza bimukira muri Karumeli y'i Kigali ahagana mu mwaka w'1974. Mu ncamake ngiyo inzira abakarumelita banyuzemo bagera mu Rwanda, ndetse bagashinga ibirindiro izaza, nyuma bakaza gushinga n'izindi ngo z'abakarumelita muri Kigali n'ahandi hatandukanye. Murakoze. Padre, ngo bya binavugwa yuko atari mu Rwanda gusa, ahubwo kuba baranatangiriye izaza ari nabyo bivugwa ko ariho batangiriye mu karere k'u Rwanda n'u Burundi. Kuko abakarumelita babanje izaza, ariko nyuma bakaza kugenda bashinga ingo zitandukanye, hanyuma bakaza no kujya gushinga umuryango bakamereta i Burundi i Gitega bawushinze baturutse mu Rwanda. Murakoze. Ntibakiba izaza mu bihuza mute no kuba ibyasigaye bya Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu byagejejwe muri iyi paruwasi ya Zaza mu gihe abakarumelita batakihaba? Hari ukuntu mu bihuza? Imana nyine ibyo ikora ntibura kugenda iduha ku byiza byayo. Urukundo Tereza umwana Yezu yigishije navuga ko ari amahirwe akomeye, kandi bitwibutsa iyo ngabire, iyo mbuto yabibwe izaza ikaza kugenda irumbuka izindi, kugeza aho imiryango itandukanye igenda ishingwa mu Rwanda ahantu hatandukanye. Ndetse navuga ko n'imiryango yabiyeguriye Imana y'imbuto ya Mutagatifu Tereza, ndetse umuryango w'abanyatereza, abanyatereza sisters ubu ngubu muri diyoseze yacu bari Rukira, ndetse n'izaza barahari mu butumwa ikigo nderabuzima cya Zaza. Ubwo birumvikana ko tutashidikanya ko ari bwa butumwa bwa Mutagatifu Tereza avugaga ko buzakomeza n'igihe azaba atashye mu ijuru, ubutumwa bwe bukazaba butangiye kandi bukomeza, yamutoye urukundo akomeza kubiba. Ibyo byose ni byiza, twashimira Imana, ndetse sinabura no kuvuga ko tugize ayo mahirwe turi mu guhimbaza yubile y'imyaka 50 diyoseze yacu imaze ishinzwe. Ubwo rero birumvikana ko zimwe mu mbuto z'iyo yubile nuko tubaje kujyana amahirwe yo kwakira uwo mutagatifu udukunda kandi udusabira, natwe twakwigiraho urukundo kugira ngo ruturange mu butumwa bwacu. Kandi by'umwihariko uwo mutagatifu ni n'umurinzi yogeza butumwa, yakundaga abasaserdoti. Dukomeze tumuragize na diyoseze yacu kugira ngo ayisabire muri yubile y'imyaka 50 duhimbaza. Murakoze. Ku ruhande rwabo kandi abakristu bizaza bahamije ko banejejwe no gusurwa n'uyu mutagatifu, bakanamwigiraho by'umwihariko umuco wo kwicisha bugufi. Yitwa Costasia Mukankubito,
abandi bo muri paruwasi ya Zaza. Dufite ibyishimo byinshi cyane muri paruwasi ya Zaza ko twakiriye Tereza w'umwana Yesu. Uyu mutagatifu ni umuntu ukomeye, ni umuntu abenshi twari twaragize umwihariko w'ubuzima tumwiyambaza mu isengesho ryo kuvuga ngo Tereza w'umwana Yesu ndakwiyambaje. Noneho byongeye tuza kumva ko muri paruwasi ya Zaza bagiye kumuzana agasesekara mu Rwanda. Twarabyiteguye, tumwakiriye neza, tuzi ko ahora ari umuvugizi wacu dusabira ku Mana. Icya mbere cyadushimishije cyatumye umuntu yatekerezaho ni ikintu cyerekeye uburyo yicishije bugufi kandi akagira urukundo no gukora utuntu duto cyane ariko twiza turukundo, ibikorwa by'urukundo bigaragara. Twese turaharanira kugira ngo tube twaca bugufi, tugire urukundo nk'urwe kandi natwe tuzabe abatagatifu. Nitwa Maria Yosefa Ntarame. Tereza w'umwana Yesu ni izina numvaga cyane nkarishima, hanyuma namara kurishima ariko simenye ibigwi byawe. Kuva tubwe ko Tereza w'umwana Yesu azadusura, dusangizeme ibyishimo birenze, kandi nkaba nshima ko n'umwana wanjye yakurikiye uriya muryango mutagatifu w'umwana Yesu. Uburyo Tereza yitwaraga yihanganye n'umupfubyi bwe, yubaha, yumvira, yicisha bugufi, yitanga. None nanjye nasabiraga abana banjye kugira ngo bazakurikize mutagatifu Tereza umwana Yesu, kuko hari abana bato ndi kurera. Nitwa Odeta Mukazigama, ni umukristu wo muri paruwasi ya Zaza santrali yashwe. Nanjye uyu mutagatifu Tereza umwana Yesu nagiye nkunda kumwumva kenshi, ari n'umuvandimwe witwaga iryo zina. None rero maze kumenya ko azaza muri paruwasi yacu, narushijeho kubyishimira numvaga ngomba kurwana ishyaka ryo kuza kumutegereza kumwakira. Byanshimishije cyane iyi minsi nari nyimaze indwaye, ariko ejo naravuze nti iyo saha baduhaye yuko azagera saa 12 saa 1 nimwe ngomba kuba nahageze. Ikintu cyanshimishije cyane ni ukubona ubuzima yanyuzemo kuva ari umwana akabura umubyeyi afite imyaka 4, nyamara ibyo bintu ntibimubere impamvu yo gutandukana n'Imana. Bya mbere isomo muri ubu buzima turimo n'ubwo ngana ntya, hari umuntu agera agashaka gucika intege. Murakoze. Nitwa Jean Paul Rusiya Habonimana. Uruzinduko rwa Tereza umwana Yesu hano muri paruwasi yacu ni igitangaza cyongeye gukorerwa kuri ubu butaka. Twebwe twatangiye dukora noveni twitegura uwo mushyitsi, ko mwabibonye abantu ari benshi, abantu babazanya makuru, ese mutagatifu Tereza azahagera ryari, ese naza tuzaganira nawe dute, abantu bafatanya bitewe n'ubumenyi buri wese afite kurusha mugenzi we. Nkatwe rero Tereza yagize ihuriro natwe mu mitima, cyane cyane ko ari urugero rwa benshi muri twe. Urugero nkanjye n'umutagatifu murinzi wanjye undinda, turizera ko ijuru n'isi hamwe nawe byahuye, ndetse natwe tukaba tuzakomeza kwihatira kugira uwo mwanya w'ubutagatifu, cyane cyane ko twabonye ko bishoboka uhereye ku tuntu duto duto, uhereye kugufasha abandi uko ushoboye. Dore ko Tereza twabonye ko atabaye umutagatifu kubera ibikorwa by'ubuhangange yakoze binini, n'udukorwa duto duto cyane cyane adukora kubera urukundo yakundaga Imana kandi akayigirira icyizere. Mbere yo kurara taramewe muri paruwasi katedrale ya Kibungo avuye Izaza, mutagatifu Tereza w'umwana Yesu yaciye muri paruwasi ya Kansana. Aya magambo yabwiye imbaga yari iteraniye Kansana ku itariki 22 Kamena 2018 ntakwiye kuzibagirana mu mitima yabo. Nawe ubashije kuyumva none. Ugira urukundo, azi no kwiyoroshya, azi no kwicisha bugufi. Ubwo ni bwo butumwa bukomeye ubumbiye mu buzima bwa Tereza w'umwana Yesu. Yesu Kristo we nawe yarabi yabibumbiye muri itegeko ry'urukundo byose, amategeko yose ati itegeko riruta yandi mu rukundo, mu gukunda Imana ndetse no gukunda mugenzi wacu. Aha rero Yesu yabwiye abigishwa be za nkora mutima ze yashyize ku ruhande, uyu munsi natwe yadushyize ku ruhande, aratubwira ngo dore mukuru wanyu ni murebe ingendo z'uyu mukobwa, uyu mwari wemeye kunyiyegurira. Nuko yandebeyeho, nuko yacishije make akareba kwicisha bugufi kwanjye, nanjye nibyo mbasaba uyu munsi. Abantu bikansana, ndashaka ko mwicisha bugufi, ndashaka ko nta gihangange kigaragaza muri mwe, ndashaka ko nta muntu ubwo werekana yuko azi ubwenge kurusha abandi, ndashaka ko. Tereza w'umwana Yesu atwigisha byinshi, ariko yarebeye kuri Yesu. Yararebye nyine abona nta kindi yashobora usibye kwicisha bugufi. Tereza ni umutagatifu w'ubuzima bwa mu buzima bwacu, abana bisangamo, abarubyiruko, abakuru, umuryango wose, twese twisanga muri Tereza. Kuko Tereza
urebye ubuzima bwe nko mwabwumvise cyangwa mwavumbigise ntabwo agoranye n'umuntu kugira ngo nufata nakaraga papuro ndeba hari hagati karenga hari imbere y'uri ya mwana ka biscuit ukabona ko kari mu mwanya utari wako ukagatorana urukundo ukakabika ukagashyira mufuka wawe ubikorana urukundo atari kuyerekana nubona ka papiye mushware kaguye misirangiye ukabibona ukumva ntacyo bikubwiye ujimenya ko utari mu murongo Imana ishaka ahubwo utari no murongo Tereza twigisha Tereza kugira ngo akantu kose ukoze atari kuyerekana ubikorane urukundo rwinshi ukora utuntu duto ariko dushyiremo urukundo rungana gute rwinshi mushaka mushyireho ngo urukundo rupima toni utuntu duto mushyiremo urukundo rupima iki toni Abakristo bo muri paruwase katedrali ya Kibungo bagezweho na mutagatifu Tereza w'umwana Yesu ahagana isaa 12 zo kwa 22 Kamena 2018 aho yakiriwe n'umwepiskopi w'idiyosezi icyo gihe Nyiricyubahiro Antoine Kambanda mbere yo kurara ataramanye n'abakristo nabukeye bwaho akaniriranwa nabo mu matsinda y'abana urubyiruko abanyeshuri n'abakirisitu bagize amatsinda y'abasenga Ubu ni ubutumwa bwatanzwe n'umwepiskopi wa diyosezi ya Kibungo nyuma yo kwakira uyu mutagatifu muri iyi diyosezi. Biteye umugisha ukomeye gusurwa na mutagatifu Tereza w'umwana Yesu. Ni mahire cyane cyane diyosezi yacu ni impano ya yubire. Njye twiziza yubire y'imyaka 50 diyosezi yacu ishinzwe. Gusurwa na mutagatifu Tereza w'umwana Yesu wakundaga misioni akifuza kuba yajyana n'abamisioneri cyane cyane ahangaha tukibuka ko Musenyeri Hiriti washinze Kiliziya mu Rwanda no muri aka karere yahagurutse mu Bufaransa na mutagatifu Tereza akiriho ku buryo mu masengesho ya mutagatifu Tereza yaherekezaga abamisiyoneri yaramuzirikanaga hamwe n'abagenzi be nk'uko rero yari yarabyifuje akaba ari mahire kugira ngo tube turi kumwe n'umubiri we ibyasigaye bitagatifu by'umutagatifu abari ikimenyetso gihamye cy'uko ari kumwe natwe dusuye mu kudusura mu Rwanda ndahamya ko dufitanye umwihariko ukomeye murabizi nyuma y'amateka yacu mabi twanyuzemo abakuru ariko n'abato bagiye muhura n'ingaruka zayo amateka y'amacakubiri y'intambara y'ubuzima bubi ubwicanyi ndengakamere kugeza kuri jenoside ubuhunzi n'umurugo n'ingaruka zose byadusigiye imfubyi abapfakazi abamugaye abarwaye mu mutima no ku mubiri ibikomere n'agahinda byo ku mubiri imfungwa n'imiryango yisanga mu ngaruka izo zose bavandimwe rero mu gihe turimo muri uyu mwaka tugeze yageze umwaka w'ubwiyunge wo kongera gusana umubano wacu wa kivandimwe n'ubumwe mutagatifu Tereza w'umwana Yesu ni mahire kuba icyo gihe ari wo mwaka dusubiyemo kuko atwigisha bikomeye iyi nzira y'urukundo n'ubwiyunge iyi nzira yo kwihanganira abadutoteza kwitura ineza abatugirira nabi kubasabira kugira ngo buhoro buhoro imitima yabo ishobore guhinduka kandi urukundo rw'Imana ruguhuze
mutakatifu Tereza w'Umwana Yesu adusabire. Mu buhamya bwiza bwatanzwe na Padiri Felicien Mujyambere kuri mutagatifu Tereza w'Umwana Yesu, abasigaranye biyavuze basigaranye iby'ingenzi. Tereza rero yavuze amagambo aravuga ngo Imana ntabwo ishobora gutera icyifuzo mu mutima wa muntu yo ubwayo idashobora kurangiza. Mwakumvise ako bwanu? Numva rero gutura Nyagasani amasengesho yacu tuyanyuze kuri Tereza ni icyifuzo cye gikomeye. Turavuga ati ni nk'aho yavuga ati nimusabe ku buryo bugari, kuko Imana iguhaye igitekerezo cyo gusaba ibifite ubushobozi bwo kurangiza ibyo uyisaba. Iki kintu ni ikintu gikomeye bavandimwe, akaga kamugafata. Muzi ikintu kimwe kijya kimbabaza nk'umupadiri, ni igihe tuba turi mu bihe bikomeye, noneho bavuga bati kuri uyu munsi wenda hari penitensiya kwitegura Noheli, uza nko kuri katedrale ibamo misa eshatu ku cyumweru, ugasanga harimo nk'abakirisitu 50, ku cyumweru hasengeramo abakirisitu 100 wenda nka bine. Uzi iki ndatekereza nti ko se katedrale ni abatagatifu bose? Katedrale bose baba abatagatifu? Nta muntu ukigira ibyaha. Ni kansana nuko nimwibwire ngo biratandukanye n'ahandi nabaye nuko ngo. Nabonye rero ingusho yacu ni ukutamenya no kwemera ko turi abanyantege nke, ko turi n'abanyabyaha. Tereza avuga yuko iyo wamenye yuko uri umunyantege nke n'umunyabyaha, wirundurira wese mu Mana, ugaca bugufi, hanyuma ugatabarwa n'impuhwe z'Imana. Avuye muri paruwase katedrali ya Kibungo, Tereza yasuye abagororwa bo muri gereza ya Kibungo mbere yo gukomereza muri paruwasi ya Rukira, aho yakiriwe n'imbaga y'abakristu benshi bakarara bamutaramiye ndetse banaganirizwa ku buzima. Muri iyi paruwasi akaba yaranasuye urugo rw'ababikira bamwitiriwe Ruhari. Ni mu gihe bukeye bwaho yakomereje muri paruwasi ya Kabarondo, aho yageze ku gicamunsi abanje gusura bihaye Imana bo mu muryango w'abatrapine. Nyuma yo kurara ataramanye n'abakristu b'i Kabarondo, ari naho yasoreje uruzinduko rwe muri diyosezi ya Kibungo. Mu gitondo cyo kwa 24 Kamena 2018, Tereza w'Umwana Yesu yakomereje muri diyosezi ya Byumba. Hagati ariko mbere yo kwerekeza muri diyosezi, Padiri Ndayisenga Aimable wari ukuriye ibikorwa byo kwakira mutagatifu Tereza w'Umwana Yesu muri diyosezi ya Kibungo, yagaragaje ko bishimiye cyane uko abakristu bitabiriye kwakira uyu mutagatifu mu byasigaye bye wanabasuye bari mu myiteguro yo kwizihiza yubile y'imyaka 50 ya diyosezi yabo, anagira icyo amwisabira. Nitwa Aimable Ndayisenga. Tereza rero tukabona uruzinduko rwe muri diyosezi yacu rwarakiriwe rwose neza ku buryo bushimishije, ku buryo tutabiteganyaga. Twumvaga yuko ibyasigaye bitagatifu kubisobanurira abantu kenshi biba bisa nk'aho bitoroshye, ariko Tereza yarabyikoreye uburyo yakiriwe, kandi ukabona ko asize imbuto, imbuto nyinshi, imbuto cyane cyane z'uku gukunda Yesu cyane mu tuntu dutoya mu buzima busanzwe. Kristo ntibumve yuko bagomba gukora ibintu bihambaye cyane, ahubwo bwa buzima bwabo barimo buzima ibyo bakora bakabikora n'urukundo rwinshi, mu tuntu duto bagashyiramo urukundo rwinshi. Imbuto rero tuzongera tuzibona buriya, cyakora iyo twabonye ni ibyishimo, kwakirwa mu byishimo, ndetse tukaba dukeka ko tuzabona n'izindi mbuto, kuko twagiye twumva n'ubuhamya bwinshi. Tereza icyo twamusaba muri iyi yubile ya diyoseze, yubile yacu imyaka 50 diyoseze imaze ishinzwe, diyoseze yacu yifuje kuyishingira ku muryango. Icyo numva twasaba Tereza ni ukudusabira kugira ngo tugire imiryango ihamye, imiryango yigisha ubukristu, mbese mu rugero rw'uriya muryango wa kwa Martini Ziriya, rwa rugero rw'ababyeyi ba Tereza w'Umwana Yesu. Ingo zacu zikaba ingo zitoza abana isengesho, zitoza abana gukundana. Ingo zacu kuko niho navuga ngo ubuzima butangirira, kiliziya itangirira. Twamusaba rero nka Tereza kudusabira, gusabira diyosezi yacu kugira ngo igire ingo zihame kandi zikunde.